Yes, reka ngusuze inshuti mukundwa kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane. Niba uri mushyashya, reka nkubwire ko uyu ari wo mwanya wawe wo kuba wakora subscribe, ukajya hasi gatoya ukareba kukazogera ukahakanda kugira ngo notification ujye uzibona mu ba mbere tujya dushyiraho inkuru kuri iyi channel, ubundi tujye tubana gatanu kuri gatanu. Ni amakuru y'umunyeshuri wafashwe arimo arakopera mu karere ka Musanze, mu kigo cya Ecole Islamique de Ruhengeri, aricyo bakunda kwita ESIR. Ni hano muri kano karere ka Musanze byabereye, bikaba byabaye kuri uyu wa kabiri itariki ya 1 z'ukwa 8 2023. Uyu munyeshuri rero akaba yitwa Mujawamariya Edisi, aho yaje kuba yafatwa n'umusurveillant arimo arakopera, bakaba bari barimo barakora ikizamini cya Principle of Economics. Uyu munyeshuri rero uburyo yaje kuba yafatwa arimo gukopera, umusurveillant avuga ko yamubonye arimo arareba kuri telefone, yajya kureba agasanga afite ikizamini cyose uko cyakabaye, arimo aragenda arebaho, agenda akoporora ibisubizo kuri kopi yari afite arimo arakora ikizamini. Uyu musurveillant rero akaba yahise amuhamagariza inzego zishinzwe umutekano, harimo RIB ndetse na polisi y'igihugu. Ibi ngibi rero aho byaje kuba byabera muri kino kigo cya ESIR, Ecole Islamique de Ruhengeri, hakaba harimo kwibazwa uburyo iki kizamini yaje kuba yakibona, ari nabyo tugiye kuba twagarukaho muri iyi nkuru ya none. Uyu munyeshuri rero twabonye ko yitwa Mujawamariya Edisi, wari usanzwe yiga muri kano karere ka Musanze muri kino kigo cya ESIR, Ecole Islamique de Ruhengeri, aho yaje kuba yafatwa arimo gukopera, bakamuhururiza inzego zishinzwe umutekano, harimo inzego za polisi ndetse n'inzego za RIB. Uyu munyeshuri rero akaba yaje kuba yasobanura uburyo iki kizamini yaje kuba yakibonamo, akaba ari nabyo tugiye kuba twagarukaho muri kino kiganiro. Uyu munyeshuri rero yaje kuvuga ko ikizamini baje kuba bagihabwa muri groupe ya WhatsApp, ari abanyeshuri bageze kuri 19. Iki kizamini rero bakaba baragihawe muri buno buryo bwo kuri groupe ya WhatsApp. Uyu munyeshuri rero akimara gufatwa yavuze ko iki kizamini bagihawe muri buno buryo bwo kuri groupe ya WhatsApp, ari abanyeshuri bageze kuri 19. Tubibutse ko ikizamini bari barimo gukora ari ikizamini cya Principle of Economics, aho uyu munyeshuri wafashwe arimo arakopera yari umukandida wigenga. Bakaba baragihawe ku tariki 30 z'ukwa 7 2023 2:53. Ahangaha rero bikaba binagaragara muri telefone yari afite yari arimo kuba yakopereramo. Birumvikana ko ari ibintu bibabaje kugira ngo ube wafata telefone uyinjirane muri salle y'ikizamini aho ugiye gukorera ikizamini, birangire ufashwe urimo gukopera. Nk'umunyeshuri rwose kandi wumva nta bwoba ufite kuba wakwinjirana telefone muri salle ugiye gukoreramo ikizamini. Ibi rero bikaba ari ibintu bibabaje. Iki kizamini rero aba banyeshuri bahawe kuri groupe ya WhatsApp bakaba baragihawe nande? Ibi nanone akaba ari byo tugiye kuba twagarukaho nanone muri iyi nkuru ya none. Uyu munyeshuri rero akaba yakomeje avuga ko ikizamini bagihawe n'umwarimu ubigisha. Uyu mwarimu akaba atuye i Rubavu, bikaba byavuzwe n'uyu munyeshuri wafashwe arimo arakopera. Ahangaha rero ntabwo turi buvuge izina ry'umwarimu watanze kino kizamini ku bw'umutekano, bitewe n'uko RIB irimo irakora iperereza. Ibi nabyo bikaba ari ibintu bizajya hanze, amazina y'uyu mwarimu nayo akazamenyekana. Gusa uyu mwarimu bikaba byavuzwe ko atuye i Rubavu. Aya rero akaba ari amakuru arimo aragenda acicikana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, aho barimo baragenda babivugaho ibintu bigiye bitandukanye. Ahangaha rwose uyu munyeshuri yakoze amabara. Ahangaha ibi bintu ntabwo byumvikana. Hari abantu bagiye batanga ibitekerezo bigiye bitandukanye, harimo uwavuze ati: "Uyu munyeshuri rwose ni tête vide, ntabwo byumvikana ukuntu yaba yarahawe ikizamini, aho kugira ngo akige ahubwo agafata telefone akayijyana mu kigo aho agiye gukorera ikizamini kugira ngo abone uburyo akopera." Undi nawe yagize ati: "Birababaje kuba umunyeshuri yahabwa kopi y'ikizamini, bikarangira agiye kugikoperera muri salle ya examen. Ni ibintu bibabaje ndetse binababaje cyane." Ahangaha hari undi nanone wagize ati: "Ibingibi ni ibintu bitumvikana ndetse binababaje." Ati: "Kuba wakora ikizamini ukopeye, bikarangira utsinze, wasohoka wagera hanze ku isoko ry'umurimo, bakwinjiza mu kazi ugasanga ibyo ukora ntabyo uzi." Arimo aravuga ati: "Ibi ngibi rero nabyo ni ibintu bibabaje bikwiye kuba byakwigwaho rwose, abanyeshuri bakajya bakora ibizamini habanje gusakwa, kugira ngo hatagira uwinjirana icyo twakwita ko ari inkota muri salle y'ikizamini." Ubu dukora iyi nkuru, uyu munyeshuri akaba yashyikirijwe inzego za RIB, aho zirimo zirakora iperereza kuri iki kizamini yafatanywe, kugira ngo ubutabera bube bwatangwa ku bantu bakopeje bano banyeshuri. Nguko ngayo rero ibyabereye muri kino kigo cya ESIR i Musanze, École Islamique de Ruhengeri. Reka tugushimire wowe wafashe umwanya wawe ugakurikirana iyi nkuru, kandi tukubwira ko wakora subscribe kugira ngo tujye tubana mu nkuru zigiye zitandukanye, zaba izo muri Afurika ndetse n'izo.